Turabasuhuje mwese abaduteze amatwi, turabifuriza ibihe byiza aho muri hose. Ndi Jean Claude Murindahabi, i Paris mu Bufaransa, mu kiganiro mwateguriwe na RECP, kuvuga Liberté d'Expression Culture et, tukaba rero turi abaharanira ubwisanzure mu bitekerezo, umuco n'amahoro. Mu kiganiro cy'uyu munsi nkaba ngiye gufatanya na mugenzi wanjye Emmanuel Senga, akaba ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Emmanuel Senga, nongeye kugusuhuza. Komera Jean Claude, ndabakwikije kandi nawe ndagusuhuje, mwifurije ibihe byiza, nkaba nifurije ibihe byiza n'abatumire bacu, murakoze. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kugerageza kurebera hamwe, twifashishije nyine n'abatumirwa ngiye kubagezaho mu kanya, turebe uko ubuhinzi mu Rwanda bwifashe muri iki gihe, turebe inzitizi bushobora kuba bufite, turebe ingaruka zishobora kuba ziterwa nyine n'izo nzitizi ku mibereho y'Abanyarwanda, ariko tunarebe n'ingaruka izo nzitizi zishobora kugira ku bukungu bw'igihugu. Muri iki kiganiro rero tukaba turi kumwe n'abatumirwa babiri. Uwa mbere akaba ari Celestin Kabanda, ni impuguke mu by'ubuhinzi, ubukungu, amajyambere y'icyaro, kunoza umurimo, akaba kandi inzobere mu gutegura neza ibikorwa n'ubuziranenge, hirindwa icyateza ingaruka mbi mu bitegurwa. Uretse no kuba ibi byose yarabyize, haniyongeraho ko yakoze mu nzego zishinzwe ibikorwa nk'ibyo. Mbere ya 1994 yashinzwe amajyambere y'icyaro, akorana na banki y'isi mu mishinga inyuranye mu Rwanda. Akaba kandi yarakoze muri Minisiteri y'Ubuhinzi, aho yari ashinzwe igenamigambi. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani yabaye umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Intebe, ayivamo hagana mu w'ibihumbi bibiri, ajya muri Minisiteri y'Imari kugeza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu. Turi kumwe kandi na Gaspard Gatera, akaba yarakoze imirimo inyuranye muri zari, by'umwihariko muri serivisi ya biometri. Muri icyo gihe yaje no kuba umwarimu, kuvuga professeur visiteur muri kaminuza y'u Rwanda, mu ishami rijyanye n'iby'ubuhinzi, faculté d'agronomie. Yaje kuhava ajya kuba umukonsulta muri coopération canadienne. Nyuma y'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'ine yongeye gukora muri kaminuza y'u Rwanda, aho yari ashinzwe ibijyanye n'ubutegetsi n'ubukungu cyangwa se umutungo. Akaba yaragize n'uruhare rukomeye mu gutangiza nyine ibikorwa bya kaminuza nyuma ya jenoside. Yaje kuhava atangira umushinga w'ubuhinzi bwa kijyambere, akorera mu turere twa Nyamata, Ngenda, Ntongwe, Nyamure na Mugombwa. Akaba iki gikorwa n'uyu mushinga w'ubuhinzi yaragejeje kuri hegitari zisaga 5,500 mu gishanga cy'Akanyaru, aho yahinze ibihingwa binyuranye birimo ibigori, ibishyimbo na soya. Abatumirwa bacu rero turabashimiye ko mwigo mu mwanya kugira ngo muze tuganire. Celestin Kabanda, tugiye kuganira uri mu gihugu cy'Ubufaransa. Uraho urakomeye? Uraho neza, turagushimiye rwose ko uri muri iki kiganiro. Gaspard Gatera, tugiye kuganira uri mu gihugu cy'Ububiligi. Muraho, muri amahoro? Muraho Jean Claude Murindahabi, ndaho kandi abasuhuza. Twongeye kubashimira mwembi, turashimira kandi n'abakurikiye iki kiganiro. Nk'uko rero nabibabwiraga, ndafatanya na Emmanuel Senga. Amaze iminsi akora ibiganiro binyuranye, aho yagiye ananyuzamo akagaruka kuri iyi ngingo ijyanye n'iby'ubuhinzi mu Rwanda, ingorane zirimo, ibibazo birimo, ingaruka bishobora kuba bifite ku mibereho y'abantu. Reka rero Emmanuel Senga nguhe ijambo, kuko wateze amatwi uko ibintu byifashe. Ushobora kuba hari ibintu bigukora ku mutima wumva twaheraho nk'ikibazo gituma aba batumirwa bacu mu ntangiriro tubasha koko kumva uko ibintu byifashe mu Rwanda muri iki gihe, muri uru rwego rw'imibereho y'abantu.
urakoze bwana Jean Claude Murindahabi. Ndagushimiye kuba uhaye ijambo kugira ngo mbaze bagenzi bacu duhure muri kino kiganiro zimwe mu mpungenge wenda tubona mu buhinzi. Ahangaha ndagira ngo wenda mbanze nisegure mvuge ko mu biganiro njya nkora hari ahantu ushobora guhura n'ibibazo by'ubuhinzi bitewe n'imyandiko cyangwa se amakuru aturuka mu Rwanda. Rimwe ugasanga abantu dutuye hirya y'u Rwanda kure yarwo dufite ibisobanuro bitari yenda bitanoze. Nkaba rero nishimiye ko muri iki kiganiro tugiye guhura na bwana Gatera Gaspard uherutse mu Rwanda mu gihe cya vuba kandi uzi uko ibintu bimeze. Nkaba ndetse natangira mubaza nti bwana Gaspard, iyo abanyarwanda barimo kuvuga mu makuru tugenda twumva benshi bataka inzara, noneho iyo nzara abantu bakavuga ko iterwa n'uko babatoje guhinga igihingwa kimwe, ikindi bakaba barahuje amasambu. Ibyo bintu tubyumva turi kure y'u Rwanda, ntabwo tuzi mu by'ukuri ukuntu byakozwe kuko bamwe bavuyeyo ubwo buryo bwo gukora butari bwabaho. Ese bwana Gaspard, hari ikintu babitubwiraho kugira ngo ubwira mu magambo make utubwire muri make ubu buhinzi buhera mu guteranya ubutaka, guhinga igihingwa kimwe, ese n'ibintu bisanzwe birakorwa, bifite umuntu abitegerejeho iki? Ibi bibazo bimeze gutyo bwana Gaspard, murakoze. Murakoze Manuel Senga kumbaza icyo kibazo, ariko munyemerere mbere yuko nsubiza iki kibazo cyanyu mbanze mbashimire kuba mwantumiye kugira ngo tuganire ku kibazo nyamukuru cy'ubuhinzi, ko ubuhinzi ni ikintu ni kimwe mu bikorwa bifasha abanyarwanda benshi cyane. Ikindi akaba ari nacyo gikorwa koko igihugu cy'u Rwanda tuvuga ko cyagombye kuba ariyo base kudevelopa igihugu cy'u Rwanda. Mu nyemere nanone mbere yo gusubiza ikibazo cyanyu manze asuhuza abanyarwanda bashobora kuba batwumva cyangwa bazatwumva, kandi nizera neza ko iki kiganiro tuza kugira kiza kugaragaza bimwe mu byadufasha koko abanyarwanda cyangwa se kumva neza ikibazo dufite nk'abanyarwanda n'ibisubizo bimwe na bimwe dushobora tukazaganiraho n'ubutaha kugira ngo iki kibazo kigire uko cyumvikana cyangwa kibonerwa igisubizo, kuko gihangayikishije benshi. Natwe turi kure, dufite abanyarwanda, abavandimwe, dufite inshuti. U Rwanda ni igihugu cyacu, byadufasha inzara koko itabayeho mu Rwanda. Ngaruka ku kibazo cyawe rero, ariko ngerageze kugorora gatoya. Ntabwo mvuye none ahangaha, iyo umaze imyaka irenga 5 hanze bitangiye kuba myinshi, ariko wenda wivuze uhereye ku yo abandi baba bamaze. Gusa ndakurikira, ndasoma, mvugana n'abavandimwe, mvugana n'inshuti bari hariya, ndakurikira cyane ibibazo by'ubuhinzi. Ikibazo nyamukuru uti abaturage bataka inzara, maze iminsi nanjye mbyumva kandi ntabwo ari ibya nonaha. Ndabyumva nkumva neza n'ukuntu bagenda bayihimba amazina menshi. Nzaramba mu Kinyarwanda nubwo ryabagaye n'izina ry'abantu, ahanini biba bishaka kuvuga ikintu kizamara igihe kirekire. Iyo babyita gutyo biba bishatse kuvuga yuko ari inzara imaze igihe kirekire, ndetse batibaza ngo izarangira ryari. Nkeka niko ari nayo mpamvu ngewe ku giti cyanjye nicyo kinyenterpera bivuga ngo abanyarwanda twese abashoboye kujya muri ako kazi k'ubuhinzi twagombye kugira uruhare tubigiramo, kuko iyo bigize ingaruka ku banyarwanda natwe burya biba bitugeze. Ikindi bakavuga bati ukavuga uti igihingwa kimwe. Kuba inzara, mbanze nsubiza ikibazo cy'inzara. Inzara mu Rwanda zagiye zibaho rimwe na rimwe, ariko inzara nk'iyi ngiyi iyo itinze biba hari ikibazo kigomba kubonerwa igisubizo. Inzara ntabwo ari ikintu cyo kwihanganira, ariko mbere yuko tureba inzara tubanze tuvuge ngo ubuhinzi bukorwa nande? Ubuhinzi bukorwa gute?
ubuhinzi bugira ingaruka zihe iyo butakozwe neza. Ubuhinzi ni inshingano y'umuhinzi ubwe, ariko akaba n'inshingano za leta, kuko leta ikeneye ko abanyarwanda bashobore kwitunga, kuko iyo batitunze biba ari ikibazo. Ni hahandi buri gihe muri Bokabanda ari buze kunyunganira na Mbonye yarakuze cyane mu bintu bya planification. Iyo hatabaye autosuffisance alimentaire, biba ari ikibazo gikomeye cyane ku banyarwanda ndetse no ku gihugu. Ni naho haba, iyo bikomeye cyane, biba inzara. Ariko noneho ubuhinzi bukaba bwakorwa n'abahinzi ubwabo, ndetse babifashijwe na leta, kuko ni n'inshingano zayo. Ari nayo mpamvu hari Minisiteri ya Agriculture, ariko hakaba n'ababigira umwuga bakabigira business. Abo bantu nabo bakaba bafasha igihugu n'abanyarwanda kugira ngo bahinge, kandi bahinge neza, beze. Hari umugabo nakunze cyane wigeze kutubwira yadusuye ubuhinzi twakoraga, aratubwira ngo byaboze biruta byabuze. Byaboze bivuga ngo mwahinze bijeje cyane, ariko noneho bibaye byinshi wenda ku isoko, ariko ibyo nubwo wabonamo amafaranga make, biruta ko biba byabuze ukabura aho ujya kubihaha. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Numvise ni ijambo rikomeye abanyarwanda bagombye kuba buri gihe bibahangayikisha. Ndajya ntagutindiye uti igihingwa kimwe. Igihingwa kimwe mu Gifaransa twita intensification agricole, ntabwo ari porogaramu ya none ahangaha. Ni porogaramu yatangiye kuva kera muri za recherche zagiye zikorwa mu Rwanda. Nababwiye ko nakoze muri zari. Buri gihe za recommandation zavugaga ko hakwiriye kubaho un programme ya intensification agricole. Ariko byumvikane neza, programme ya intensification agricole igomba kubiteguwe kandi igategurwa neza. Kuyitinya cyane ntabwo ari cyo gisubizo, ariko kutayikora ntunayikore neza ari nabyo mbona ubu ngubu bifite amakenga tuza kuganiraho, niho hari ikibazo. Naho ubundi ntagiye kure, guhinga igihingwa kimwe bivuga ubwabyo hatumvikana nabi. Guhinga igihingwa kimwe ni sezo imwe, hakaba sezo ikurikira hakaba ikindi gihingwa, kugira ngo habe rotation. Ndashaka ko bitumvikana nabi. Ubwa mbere nk'iyo wahinze, tuvuge ibinyampeke, dufitemo ibigori, dufitemo umuceri n'ibindi bizana navuga bya grain. Icyo gihe muri sezi ikurikiye biba bigusaba ko ushyiramo les légumineuses. Hari ubwo amagambo y'ikinyarwanda agenda atwibagirwa rimwe na rimwe. Légumineuses ni ukuvuga hazamo ibishyimbo, hakazamo soya nyine nk'uko, hakazamo ibindi bihingwa. Noneho byo binafata n'igihe gitoya, bitari nk'amasereyale twavugamo ibigori, tugafatamo amasaka n'ibindi. Icyo gihe ugakora rotation kugira ngo ubwo buhinzi bukorwe. Hakaba n'inyongeramusaruro, ndetse ibyo biganisha no ku mbuto zigomba kuba zateguwe, n'ibindi byose tuza kuganiraho uburyo ki ubuhinzi bugomba gutegurwa. Ubwabyo kuba hari inzara birababaje. Ntabwo inzara zijya zitinda bigeraho gutya ngo zitwe za nzaramba, uko jyewe nagiye mbikurikira. Ariko nanone ikibazo cy'igihingwa kimwe ubwabyo ntabwo cyakabaye ikibazo, ariko kigomba kuba ari ikintu kizwe kigashyirwa mu bikorwa, ku buryo atari SRL. SRL ni kugerageza ikintu kikazajya. Ntarangirangiza ijambo, mvuge ko mfite n'ibyago ko ndambona iki gikorwa cyo guhinga igihingwa kimwe kuva igihe nagihingaga kuri hegitari 5,500 njyanye n'abaturage, mbikorana n'abaturage.
imyaka yose twabikoze nta kibazo bigeze babigiraho, nza no kubisobanura mu Kagera, wenda navuga ngo ahangaha nabisobanuye igice, ahari nabaye umwarimu mubi, ariko n'ubundi wenda amahirwe ngize nuko nanone nza gushyira kandi gatafari gatoya. Murakoze. Urakoze cyane. Turagira ngo twumve Celestin Kabanda, ni umuntu wakoze igihe kinini muri iki cyiciro cy'ubuzima, mu cyiciro cy'ubuhinzi. Ku munsi wa none, ubundi abantu mwabyize mukanabikoramo, nta kintu kindi gishobora kubashimisha nko kubona icyo cyiciro cy'ubuzima kigenda neza. Ku munsi wa none ni irihe jisho Bwana Kabanda urebesha ubuhinzi bw'u Rwanda muri iki gihe? Urabona bwifashe bite? Nubwo uri hanze, iterambere ridufasha ko rwose dukurikira umunsi ku munsi uko ibintu byifashe. Ubwo buhinzi, kiriya cyiciro urakibona ute ku munsi wa none? Urakoze Murindahabi kumpa ijambo kugira ngo ngire icyo mvuga ku buhinzi uko mbubona muri iki gihe. Unagize neza kwibutsa yuko ari nk'ijisho ry'umuntu uri hanze, ariko kuba umuntu ari hanze ntibimubuza kumenya amakuru y'ibiba mu Rwanda no kumenya uko abahinzi, abavandimwe bariho hirya no hino mu cyaro. Ku kibazo rero kijyanye n'ukuntu mbona ubuhinzi, uko mbibona nge mbona hari ingamba zateguwe, iyo uzisoma usanga atari mbi. Nk'uko bimaze kuvugwa, iyo ugiye kubwira abaturage ngo bahinge igihingwa kimwe ugamije intensification agricole, ugamije kugira ngo babyaze ubutaka bwabo umusaruro utubutse kurusha undi bashobora kubona badakoze icyo gihingwa, ubwabyo ntabwo ari bibi. Gusa ikibazo kirimo ni uko mu Rwanda ibyo bintu bikorwa, nabyita nko ku gahato. Bata abaturage muri iki gihembwe barahinga ibigori gusa. Wese nk'umunyarwanda uhinze ibigori gusa mu isambu yawe, noneho izuba rikava ntusarure, uzamara amezi 3 5 utunzwe n'iki? Noneho reka tuvuge ko n'ibihe bibaye byiza, ushoboye no kubona inyongeramusaruro ndetse na leta ikakunganira. Bya bigori wahinze bikera ari na byinshi, wari wabona urugo rushobora gutungwa n'ibigori gusa rukamara amezi 3 na 5 rurya ibigori cyangwa rurya ibishyimbo, rudafite ibindi bintu ku ruhande rwitabaza igihe ari ngombwa. Bamwe bashobora kuvuga batabayasaruye byinshi ku buryo ashobora kujyana ku masoko. Ese iyo urebye ubunini bw'amasambu mu Rwanda, niba umuntu afite nka hegitari imwe azasarura byinshi, ashobora kubona ibyo ajya gucuruza akabona amafaranga yo kuzahaha ibintu byose atasaruye igihe we yahinze igihingwa kimwe. Ahangaha mu mpamvu nge mbona zitera inzara ni uko ibyo bintu byo gushishikariza abaturage cyangwa kubategeka ku gahato guhinga igihingwa kimwe, abantu birengagije ko bagombye kubaha n'uburenganzira bwo kugira igipande kimwe gisigara cy'isambu batahinze muri icyo gihingwa, kugira ngo bagishyiremo ibindi bigamije kwihaza mu biribwa. Niba uhinze n'ibigori gusa, wagombye kugira agapariseri ushyiramo imigozi cyangwa uteramo umwumbati cyangwa ushyiramo imboga. Umwana yarira, kera umuntu yajyaga munsi y'urugo agatema igitoki cyangwa agakura umwumbati cyangwa ikijumba. Bitabujije intensification agricole, ku buryo abatuye akarere babahitiramo bati muri iki gihembwe nko ku buso bunini muzahinga, icyo tubifurije ni uko mwahinga iki gihingwa nicyo kibaha inyungu. Baramuka babyemeye, babigiyeho inama, bakagihinga, ariko bakagira n'ahandi ku ruhande bashyira ibintu bashobora kwitabaza igihe cya gihingwa kirumbye cyangwa se igihe bagisaruye, kugira ngo batakirya cyonyine, babone n'ibindi byo kuzuza, kuko abantu ntibashobora gutungwa no guhaha gusa iyo urebye n'ubukungu bwo mu Rwanda ukuntu bumeze. Aho ngaho rero icyo kibazo cy'inzara akenshi ugasanga nk'abantu niyo habaye amapfa bahinze ibintu bisaba amazi menshi, gahunda zo kuvomera, zo kuhira mu Rwanda ibyo nakwita nka irrigation ntabwo zari zagerwaho, ku buryo abantu bavuga ngo izuba niripfa bazuhira imyaka bashobore gusarura.
ikindi ni uko bahingaga mu bishanga iyo bagiye ariho bidashobora kwicwa n'amapfa izuba ryateye bagashyiramo cya gihingwa kimwe n'iyo bagisaruye urumva ko nibyo umaze kuvuga ko kidashobora kubatunga ntushobora gusarura ibishyimbo gusa ngo uzamara amezi 3 urya ibishyimbo gusa mu rugo nawe wabijyana mu isoko amafaranga baguha kugira ngo uzajye guhaha ibyavuye mu tundi turere abangana iki ku buryo ushobora guhahira umuryango wawe wose ugatungwa n'ibintu wakuye mu isoko byonyine naho waba wunganira wa musaruro mukeya wabonye ahangaha rero nkavuga inti gahunda ubwayo ya intensification agricole ugamije kubyaza umusaruro utubutse ibintu bishobora kuva mu isambu yawe wahingamo inzobere mu by'ubuhinzi zikakugira inama leta ikakunganira nk'uko bikorwa no mu bindi bihugu bitabujije ko igipande kimwe gishorwamo gikorerwamo iyo mirimo bakugiriye n'inama ikindi hakajyamo ibihingwa byo kukugoboka kugira ngo wunganire bya bindi wahinze ugamije kuzabona inyungu y'amafaranga ubundi n'ibyo ushobora kugaburira abana bimeretse kuvugana n'umuturage mu Rwanda arambwira ati ubu ngubu ndi munsi y'urugo ndi guhisha imigozi nari imaze gutera kugira ngo batabona ko nateye imigozi y'ibijumba hese guhinga ibijumba usigaye ubikora ari uko ubihishe ubwo nahise numva buri mwere bw'ikibazo niba umuntu mu isambu ye adashobora no gutekereza ngo yahinga n'ikijumba n'ibisarura bya bigori n'umwana ntareramuho ikijumba akagomba kujya kugihisha icyo gihe ni ukuvuga ko ibintu aba yabikoze abikoreye ubwoba ntabwo yabikoze abikoreye ubushake iyo abantu bakoreye ubwoba kugeza ubwo bahatira gukora n'ibyo badashaka cyangwa bakababuza gukora ibyabagirira akamaro icyo nakwita mu gifaransa l'intelligence créatrice itavuye mu nzego za leta gusa itavuye no mu mpuguke kuko njye n'abaturage bazi ubwenge bazi kumenya ikintu cyabagirira akamaro iyo utangiye kwibeshya ngo uzabatekerereza wenyine ubahatire no gukora ibintu nibagira ubwoba bakabikora ku buryo batinya no gukora ikindi cyabagirira akamaro aho ngaho niho haba inguruka niho haba ibibazo ukabona inzara irateye yanze gushira n'umuntu yaba yarumbije ntagire ikindi kintu ashobora kwitabaza ngo agaburire umwana muri make rero ndateze ku magambo ijisho mbona ku buhinzi nuko intensification agricole ingamba ko ziteganijwe nizo ariko uburyo bazishyira mu bikorwa bihatira abantu bakababuza gutekereza no kwihitiramo ibyaza kunganira iyo gahunda bababwiye mbona ariho hakiri imbogamizi ikomeye murakoze urakoze cyane mbere y'uko Emmanuel umaze iminsi akora ibiganiro anumva abantu banyuranye barimo abategetsi barimo abaturage barimo n'abantu basanzwe nk'uko dukurikirana iki cyiciro cy'ubuzima cy'ubuhinzi afite ibintu yumva rwose kuko ntabwo turi bumare umwanya munini muri iki kiganiro ndagira ngo tugende ingingo ku ngingo kuko mumaze kuduha mwebwe uko mubona ishusho y'ubuhinzi mu Rwanda uyu munsi ibibazo birimo icyiza mubonamo ariko n'imbogamizi noneho ariko tugende ingingo ku ngingo tutabitindaho cyane ariko tuvuga iby'ibanze twerekana mutubwira imbogamizi mubonamo n'uko mubona zakemurwa kugira ngo ejo hazaza umunyarwanda ushaka kuba yakora ubu buhinzi abukore kandi agire icyo abuvanamo cyane cyane ko ubu buhinzi n'utabukora abufiteho inyungu kuko ibidutunga ahanini niho biva noneho reka duhere ku kintu kijyanye n'uko nujya kuvuga ubuhinzi ahera ku mbuto tuzi ko hahozeho ikigo kizwi kimwe ntabwo aricyo cyonyine hahozeho ibigo byinshi ariko kimwe mu bigo rwose byari bifatiye runini mu rwego rw'ubushakashatsi mu rwego rwo kumenya imbuto zikwiye mu karere kanaka no kugira ngo izo mbuto ziboneke ni ikigo cya Izari Rubona ni ikigo wakozemo Gaspard Gatera ku munsi wa none ko mu Rwanda waheruka vuba ubushakashatsi nk'ubwo burahari cyangwa burabuze cyangwa usanga hari imbogamizi ihari ituma nyine ikigo nk'icyo ngicyo kiba cyagira icyo cyunganira ku bijyanye n'iki cyiciro cy'ubuhinzi Jean Claude urakoze kuba umbajije ku kibazo cya Izari. Izari
mu by'ukuri iyo ukurikiye uyu munsi usibye yuko n'iryo zina rwose leta kivuga ubu ngo cyahinduwe RAB, nibaza nuko inshingano za RAB zaba arizo nshingano za IZAR uko tuyizi. IZAR ni ikigo cyafashije u Rwanda mu buhinzi kuva tuzi ko IZAR yaba yatangiye gukora mu 1930 ku gihe cy'Ababiligi, ku gihe cy'ubwami. IZAR yagiye ikura icyo gihe yitwa NEAC, yari itaranitwa IZAR. Ariko IZAR uko yagiye ikura imyaka yayo yose, ni ukuvuga yagiye ishaka ishyira mu bikorwa ibintu cyane cyane bitatu. Icya mbere, IZAR yagombaga kubona imbuto z'indobanure. Izo mbuto zagombaga kuba zishobora ari imbuto z'indobanure, ariko nanone zifite ahantu, imbuto igira ahantu une region culturelle zigenerwa aho zireponda mieux, aho zera kurusha ahandi. Ni ukuvuga ko mu gushakashaka izo mbuto zagombaga kuba gukorerwa ubushakashatsi muri IZAR, ariko zikajya no muri milieu réel, ni ukuvuga mu baturage, aho abantu babona neza yuko icyo gihingwa koko cyera neza aho hantu. Aho ni ku mbuto. Byanafashaga muri vulgarisation, mu kuvuga mu kwamamaza. Iyo umuturage yabonye uko imbuto iyi n'iyi yahinzwe mu murima we IZAR yakoreshaga icyo gihe, cyangwa se yumvikanaga n'umuturage kugira ngo ikore un milieu réel, icyo gihe byatumaga n'umuturage abona yuko cyera neza. Ni ukuvuga habaga imbuto, kandi imbuto buri gihe zirasimburwa, imbuto zirasaza. Icya kabiri byari uburyo bwo guhinga. Uburyo bwo guhinga ni ukuvuga la méthode culturelle nayo ubwayo, iyo uko ujya gukora mu baturage icyo gihe unabereka ubwo buryo bikorwa, bitavuga ko ubikora icyo gihe ngo birahagije, warakomezaga n'igihe umuhaye izo mbuto kugira ngo azihinge nawe. Ariko icya gatatu, noneho nyuma y'imbuto, nyuma n'iyo méthode, habaga n'icyo cya vulgarisation. Ngaruke ku byo mugenzi wanjye yaravuze cyo gukorera ubwo kubwoba, ko kubwira umuturage ngo hinga iki ngiki wanze ukunze. Iryo ni ikosa rikomeye cyane ku buhinzi. Abaturage, abahinzi nibo bagronome ba mbere dufite mu Rwanda. Bivuze iki? Ndashaka kuvuga ko umuhinzi, umuntu wabyirutse abona uko bahinga, abona se na sekuru ibyo bagiye bahinga, agenda amenya uburyo ukuntu asimburana ibihingwa bye n'igihingwa kimufitiye akamaro. Ubuhinzi ubwabyo ni business. Ntabwo guhinga ari ukuvuga ngo urahinga gusa ngo urye. Mbere na mbere ni ukugira ngo urye, ariko umuturage azi neza yuko igihe ibintu byose adashobora kubihinga, ahinga ikintu kugira ngo yeze atunge urugo, ariko abone amafaranga. N'umubwire ngo ahinga ibigori byonyine gusa, hanyuma azagera aho ngaho nabyeza koko, nk'uko tubizi twese, ntawarya ibigori byonyine, ananirwe kugura ibindi, cyangwa se igihe atarabyeza buri ibindi byatunga urugo rwe, icyo gihe utangiye ikibazo. Bitabujije ko n'igihe byarumbye, icyo gihe noneho nta n'ahandi yitabaza. Icyo warumbajije cya IZAR birababaje cyane kubona dufite abantu b'abahanga nk'umwarimu Professeur Munyanganizi tuzi twese, nk'uyu mugabo Kalisa Mbanda, yewe nzi neza ko ni umagronome mwiza, n'abandi ntavuga amazina. Abo bantu bageraho batahabwa umwanya wo kugira ngo kwa kundi mugenzi wanjye yavugaga, abatekinisien, abantu bafite ubumenyi mu buhinzi, ngo berekane koko ni intensification agricole buryo ki ishobora gukora kugira ngo itunge Abanyarwanda, cyangwa se wafashe na IZAR ubwayo kugira ngo igere ku nshingano zayo zo gutanga imbuto, zo kwigisha uburyo bahinga, no kumenyesha ibihingwa bikenewe kandi bifitiye akamaro abaturage. Mpeni aho ngaho ibindi ndaza kubabwira. Ya, urakoze Jean Gaspard, usobanuye neza cyane. Nagira ngo ariko mpere ku byo Bwana Celestine Kabanda yaravuze byerekeye nyine ibyihingwa kimwe umaze kubisobanura,
ariko noneho tugaruke hari ahantu igeze kuvuga ku byerekeye ibishanga. Ibishanga muri kino gihe twumva mu Rwanda byarahindutse ikibazo, abaturage basa nkaho babyimuwemo, ukumva duheruka kumva ibintu by'inzara yari iri mu gice cya Kabarondo. Abaturage ubwabo bitangiraga igisubizo bakavuga ati twebwe ibyo twifuza ni uko badukomora tugasura mu gishanga cyacu, kandi kuko niko byakundaga kugera mu gihe cy'amapfa. Amapfa iyo yateraga mu Rwanda kubera ko mu gishanga haba hari ayo mazi, abaturage bashokaga igishanga bakabihingamo imbuto zinyuranye. None ndashaka kubabaza cyane cyane Gatera, mu mbabare kuba ari we mpata ibibazo, ni ukubera nk'uko twabivuze ko wowe nibura uturusha kubaheruka vuba. Ikibazo cy'ibishanga mu Rwanda giteye gute ko twumva abaturage basa nkaho babivanywemo? Yenda ibindi bibazo bishamikiyeho ndaza kubizamura, ariko tubwire uko ikibazo cy'ibishanga muri iki gihe gihagaze. Ikibazo cy'ibishanga mbanze mbaho ikigereranyo cy'ibishanga dufite mu Rwanda. Mu Rwanda hari ibishanga, ubuso bw'ibishanga burenze gatoya hegitari 140. Muri izo ngizo byagaragaye ko hegitari byibura 100 zishobora gukorerwamo, bushobora gutunganywa bugahingwa. Ubuso buhagije, turi mu bihugu bitoya bifite ibishanga bingana gutyo. Mu by'ukuri twese tuzi neza yuko mu gihugu cyose ibishanga ari grenier, ni ukuvuga niho hantu umuturage ashobora kuvana ibitunga urugo igihe cyose habaye ibibazo. Ni ukuvuga ko ubundi igishanga particularité yazo ni ibi: ibishanga ni ukwera kwabyo kubera ko ho habika amazi. Ikindi cya kabiri, ibishanga bigira ifumbire nyinshi hasi bw'imborera butaraba ahandi hose kubera nibiva ku misozi yindi, usibye ko rimwe na rimwe hamanuka n'amabuye n'umusenyi. Ibyo nabyo bifite uburyo bya tekinike bishobora kuba protege. Ikibazo cy'ibishanga tukimeze gite? Birababaje ko kumva ko ibishanga rimwe na rimwe bishobora kuba byakwamburwa abaturage, ariko sinibaza neza ko koko ntabwo mbifitiye amakuru ahagije yavuga ko leta ishobora kwambura abantu ibishanga. Ibishanga ni ibya leta turabizi, nta masambu amanuka ngo agere mu bishanga, ariko buri gihe ibishanga byakomeje guhabwa abaturage kugira ngo babibyaze umusaruro. Ibishanga ni nabyo yewe nkuko nabibabwiye nifashishaga ubwa mbere, nayo recommandation yanjye ko ari byo bya mbere biherwaho kugira ngo iyo intensification agricole ijyana na rotation, bivuge neza, ijyana na rotation igende neza. Ni ukuvuga ko iyo uhinze ibishanga ukabihinga neza, ubundi ufite umusaruro ushobora kuzatunga abaturage igihe kirekire. Byose bigomba kuganisha aho uvuga ngo ndazamura umusaruro. Biriya bishanga rero ntabwo navuye abantu batarabyambura abaturage. Nzi neza ko mu byo nahinze nanjye nigeze kugeraho umuntu umwe ntashatse kuvuga izina ahangaha, ariko wari mu bayobozi, yigeze kumbwira ati ariko ko ufite hegitari zingana kuri ukaba umenyereye kariya kazi, wafashe biriya bishanga tukabiguha. Ndamubwira nti jyewe ntabwo naba madivani. Kuba madivani murumva icyo bishatse kuvuga. Madivani ni umuhinde waje afata ibishanga, uburyo yabifashe ntabwo nabikurikiye ku buryo nabisobanura aha, ariko barabimuhaye bihingamo ibisheke, abaturage bahingagamo ibijumba, abaturage bahingagamo amasaka, bose baragenda baricara bajya gushakisha, bakajya biruka muri Kigali abandi bashaka imirimo aho bahinga, kandi bari bafite ayo masambu yabafasha. Rero ibishanga ubundi iyo wabishyizemo intensification agricole, iyo wahinzemo igihingwa kimwe cyangwa se ari nacyo wateganyiriza, nababwiye ko icyiza ni ukubikora, ariko ukabikorana n'umuturage, kuko iyo ubikoranye n'umuturage ubwabyo bimwereka icyo yagombye gukora kiruta icyo yakoraga, bimuha umushakiro ubushobozi atari afite butuma we ashobora kweza kurushaho, kandi bikamuha n'imirimo. Ibyo ngibyo rero nta kintu cyiza
nko gukora iyo mirimo wowe ubona ufitiye ubushobozi, wowe ufitiye ubuhanga, ariko ukayikorana n'abo baturage, kuko nta na rimwe uzigera umererwa neza umuturanyi wawe ashonje. Niba koko hari ikibazo cyo kwambura abantu ibishanga yabibabaje, ariko njye ntabwo nabisize kandi ntabwo nigeze numva ko ariyo politiki yaba nziza. Biramutse ari byo byaba ari ukwibeshya, ndetse twagombye kugira inama tubishoboye ababikora ko bifite ingaruka mbi ku Banyarwanda. Murakoze. Nibyo ibyo mvuga ni uko tubiheraho nyine kuri za audio twumva abaturage ubwabo basakuza bavuga ati twebwe igisubizo turagibona, igisubizo kiri mu gishanga, mwaduhaye igishanga. Ni ukuvuga ko abaturage amajwi baba bafashe ntabwo bari amajwi bahimba, ni uko ari ibintu biriho rwose. kandi nawe tubwiye ko uwo muntu yabikubwiye, ni ukuvuga ko hari abantu bavanye abaturage mu bishanga bagasa nk'aho bashyira ku ruhande. Icyo ni ikibazo gihoraho. Reka mugenzi wanjye Jean-Claude akomeza. Murakoze cyane. Tumaze kumva ikibazo kijyanye n'ubushakashatsi bwakabaye bukomeza gukorwa kugira ngo n'imbuto ubwazo ziboneke, kugira ngo n'abantu bamenye bati imbuto iyi ntiyakwera aha n'aha, ariko bivuye mu bushakashatsi kuko ari ibintu bivuye mu buhanga byabanje no kugeragezwa. Hanyuma mukomeje no ku kibazo kijyanye n'ibishanga. Nta banga ririmo, ibishanga byatswe abaturage, nyamara ntawe utazi yuko mu gihe cy'izuba, uretse n'igihe cy'izuba, ariko mu bihe ibyo ari byo byose ibishanga byafashaga ku buryo bugaragara muri iki cyiciro cy'ubuhinzi. Urebye rero ubuhinzi mu Rwanda, hari ikintu cyakozwe cyitwa guhuza ubutaka. Gaspard Gatera yigeze kugikomozaho. Ngira ngo no mu kiganiro mperutse kumva cyakozwe na Emmanuel Senga, hari aho abadepite, intumwa za rubanda mu nteko nshingamategeko, bari bo nyine nabo ubwabo bibaza mu by'ukuri ko ikintu cyo guhuza ubutaka niba mu by'ukuri hari n'umusaruro, hari n'inyungu zaje kugaragaramo, kuko bo ubwabo bagaragaje impungenge z'uko hamwe muri aho ngaho hahujwe ubutaka, ahubwo abantu bagenda naho biyubakiramo amazu, ugasanga hari n'ahantu hashoboraga kuba hari ubutaka bwiza koko bushobora kuba bwagira icyo bubyazwaho umusaruro. Abagize inteko ishinga amategeko basabye Minisiteri z'Ubuhinzi ndetse n'ifite igenamigambi mu nshingano gukorana zigashaka uko zakemura ikibazo cy'ubutaka bwo guhingwaho bukomeje guturwaho. Minisiteri y'Imari n'igenamigambi ivuga ko yashyizeho ingamba zo guhangana n'icyo kibazo. Ni inkuru ya Dieudonné niyo dushima. Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi Dr Gerardine Mukeshimana yabwiye abadepite ko Leta y'u Rwanda yiteguye gushora tiriyoni 2.7 mu rwego rw'ubuhinzi. Aya ngo ni amafaranga azahindura abahinzi bakaba b'umwuga ku buryo mu mwaka w'2024 ngo binyuze muri uru rwego Abanyarwanda bazaba basigaye munsi y'umurongo w'ubukene bazaba bari munsi ya 15%. Iyi ni intego ariko yumvikanye nk'inzozi kuri bamwe mu bagize inteko ishinga amategeko, bahise bagaragaza ko urwego rw'ubuhinzi rudashobora kuzageraho rwifuza niba rudahujwe n'igenamigambi riri mu myubakire y'ubu. Gusanga iriya ngamba yo kongera ubuso bw'ubutaka buhingwa muri iyi myaka twihaye inaniwe kugerwaho, usanze yenda hose babandi bashobora guhindura uyu munsi icyagenewe ubukoreshereze y'ubutaka bahinduye mwaho gutura. Za gahunda za leta z'imidugudu ntangarugero, ahantu ziri kubakwa ni ahantu hari ubutaka bwiza. Niba rero ibyo bintu za minisiteri zose zibifite mu nshingano zibiganiraho, umuntu birebesha iby'ijisho arabyibaza. Ubuse babiganiraho hari gahunda yo kongera ubutaka buhingwa, hanyuma bwa bundi bwiza bwo guhinga akaba ariho bwubakaho za nganda y'amazu. Guhuza ubutaka byahindutse ahubwo liberasiyo y'ubutaka kugira ngo abantu bubakeho. Murebe amazu yubakwa kubera ko abantu babuhuje, abantu bakaba batahatuye, nyiraho agiye afite ubwigenge bwo kubukoresha ni uburyo bwo kugira ngo mbone ikibanza cyo kubaka. Za pura zagombaga kujyana
schéma d'aménagement d'utilisation des sols zagomba kujyana na ziriya politiki ntabwo twabishyize mu bikorwa. Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Ambasaderi Claver Gatete wari waherekejeho ubuhinzi n'ubworozi mu nteko ishinga amategeko yagaragaje ko guverinoma hari ingamba yafatiye imyubakire kandi ngo izi ngamba zizakuma mu nkokora bubaka mu buryo bubangamira umuhinzi. Bakatuzamuka ku bijyanye na za affordable housing, ibi byose no kugira ngo dukoreshe ubutaka butoya kandi mu buryo hariho standards zijya za Minifra Rwanda Housing ari nayo supervisinga imyubakire no kugira ngo bifashe uburyo dukoresha ubutaka bwacu butoya yaba mu mijyi yaba mu cyaro yaba n'ahandi hose ndetse no kubaka imidugudu noneho tukabigira uretse no kubigira wa muco uko twabivugaga ariko turashaka kugira ngo noneho tutange urugero rw'ukuntu abantu bagenda bubaka. Mapping y'ubutaka iri very very important cyane cyane ko ubutaka bwacu butiyongera ahubwo ubutaka bwacu uko abantu bagenda population yiyongera n'ibikorwa byiyongera bigenda bisatira bwa butaka. So planning rero y'ubutaka iri very very important, ubu nicyo turimo dukoraho kugira ngo turebe ko natwe twabukoresha neza. Amakuru Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi igaragaza ko yakuye mu kigo cy'igihugu cy'ubutaka agaragaza ko turere turi mu nkengero z'imijyi twugarijwe n'iki kibazo ku buryo bukomeye. Nk'akarere ka Kicukiro 70% by'ubutaka bwagenewe ubuhinzi bwamaze guturwaho, 26% by'ubutaka bwagenewe ubuhinzi mu karere ka Gasabo nabwo bwamaze kubakwaho, mu gihe Bugeseraho ubutaka bwagenewe ubuhinzi bumaze gutakara bungana na 11%. Nedushima Dieudonné, Flash FM i Kigali. Barakoze cyane abo bagenzi bacu mu Rwanda batugejeho aya makuru aza yunganira iyi ngingo turi kuganiraho mu rwego rw'ubuhinzi. Nkaba ngira ngo rero mbaze Celestin Kabanda, ibintu nk'ibi ngibi biterwa n'iki? Icyiciro cy'ubuhinzi ko gifatiye runini ubuzima bw'abenegihugu biterwa n'icyo ukuntu ngira ngo nta nubwo hari binasaba no kuba abantu barize amashuri ahambaye, ariko kiriya gihugu cy'u Rwanda gifite abahanga pe, mwabikomojeho abahanga barahari. N'uwahoze ari minisitiri w'intebe Anastase Murekezi ngira ngo nawe ari mu byo yize, ubu wenda ntabwo akiri mu butegetsi muri ubwo buryo, ariko ni ikibazo kimazeho iminsi. Ngira ngo n'uwamubanjirije ni abantu bose bize ibi bintu babisobanukiwe. Mwebwe mubona biterwa n'iki kugira ngo ku munsi wa none igihugu nk'u Rwanda kitari ubutayu, ahubwo igihugu gifite imigezi, gifite ibihe klima saison, ibihe byiza biberanye rwose n'ubuhinzi, ariko usange ku munsi wa none kuva mu mwaka wa 2013 kugeza uyu munsi, nubwo hamwe na hamwe bigirwa ibanga, ariko turabizi neza ko haracyari ikibazo cy'inzara itakabaye iriho mu gihugu gishobora kwera. Mwebwe mwumva ibyo bintu biterwa n'iki koko? Cyane cyane ariko uragira ngo ukomoze kuri icyo kintu bari bakoze politiki yo kuvuga ngo bahuze ubutaka noneho bajye bahinga birinda akajagari, bafite ahantu hanini bahinga bahabyaza umusaruro. Celestin Kabanda, ko iki cyiciro cy'ubuhinzi ukizi, umuntu yasobanura ate koko ko izo nzitizi zihari zituma n'abantu bakiri mu nzara? Muri ndahabe rwose gusobanura ibyo bintu ntabwo byoroshye, ariko ndagerageza. Aho ikibazo kiri, ikibazo ntabwo kiri kuri politiki yo guhuza ubutaka, kuko iyo urebye imiterere y'ubutaka mu Rwanda ubona ubutaka bunini mu miryango buri munsi cyangwa hafi ya hegitari imwe. Umuntu afashe icyemezo cy'uko ubutaka burengeje kuri hegitari cyangwa buri munsi butazongera gucibwamo imigabane babusaranganya kuko bugenda buba butoya ntibushoboye gutanga umusaruro utubutse, icyo cyemezo ntabwo ari kibi. Ariko n'ufite hegitari imwe, ya gahunda yo kongera umusaruro intensification agricole kuyikora kuri hegitari imwe ntibiba byoroshye, ku buryo ubwabyo gukora consolidation guhuza ubutaka nka politiki ntabwo ari bibi, ahubwo ni ukureba uko bikorwa. Iyo urebye rero uganiriye n'abaturage bakubwira ko uko bikorwa ubu ngubu, babwira abantu batuye hamwe mu karere bati iki gihingwa muzahinga iki gihingwa, bakabahatira guhinga icyo gihingwa hafi cyonyine, iki kikaba kibaye ikibazo.
noneho bagihinga cyonyine icyo gihe bashobora kubona inyongeramusaruro na leta rimwe na rimwe ikabunganira bakazibona ku giciro gito, indwara zaza bakabunganira bakabona imiti bakanazirwanya bagatera imiti, ku buryo n'umusaruro w'ibyo ushobora kuba mwinshi ariko w'igihingwa kimwe, kubera ko baba babonye bahinze ahantu hanini. Ariko buri muntu muri bya bintu byo guhuza ubutaka, buri muntu agakomeza kugira igipande cye indagano yahawe, ku buryo n'umusaruro uvamo aba ari uwe, ariko bose bahinze igihingwa kimwe babikoreye hamwe. Gusa noneho ikibazo aho kiri, ushobora kwibaza uti nk'abayobozi iyo bashyizeho iyo gahunda yo guhuza ubutaka, ese iyo bagiye gutegeka abaturage guhinga igihingwa kimwe koko baba batekereza inyungu z'aba baturage cyangwa batekereza inyungu za wa muntu ushaka kubirangura ngo azajye gucuruza yibonera indonyi, cyangwa bagatekereza inyungu ya wa muntu ushaka kuzubaka uruganda agamije kunguka kurusha ba baturage bahatiwe guhinga ikintu kimwe yenda kitanera bakaba bahura n'ibibazo by'inzara. Hariya rero ikibazo aho kiri ni ikibazo kiri mu buyobozi, usanga bamwe na bamwe aho kugira ngo batekereze inyungu z'abahinzi borozi muri rusange, bareba inyungu bashobora gukuramo igihe babahatiye guhinga cya gihingwa. Naguha nk'urugero, bati muhinga ibirayi gusa, ku ruhande ugasanga bashyizeho koperative zizaha inyungu bamwe zibigura uko zishatse zinabicuruza uko zishakiye, ariko wa muhinzi ifaranga rimugeraho ntiribe ritubutse ku buryo ryamufasha guhinga ibindi atahinze. Bati muhinga ibigori gusa, batekereza wa muntu uzishyiriraho uruganda kugira ngo abone inyungu zitubutse, aho kugira ngo azahe umuturage ifaranga ritubutse ryo kugira ngo ashobore guhaha ibyo atahinze igihe yahatiwe guhinga ibigori. Aho ngaho rero nkavuga inti nk'abayobozi ingamba bazitegura arizo, ariko igihe cyo kuzishyira mu bikorwa inyungu bwite z'abantu ku giti cyabo zigasumba inyungu rusange za rubanda rukahadindirira. Kandi burya iyo umuntu yabaye n'umedeta yagombye kureka kwitekereza mbere yo gutekereza abaturage, ariko ibyo mu Rwanda nkeka ko bitari byagerwaho, akaba rero n'imbogamizi mbona. Garutse ku kibazo gitoya kigeze kuvugwa cy'ibishanga mu Rwanda, iyo ufashe imibare bavuga ko hari hegitari zigeze ku 165, muri zo hafi 193 zikaba zishyirwa mu bikorwa zigahingwa, ubwo ni hafi 57% gusa. Ibindi bice 43 ni ukuvuga ko bidahingwa neza cyangwa bitanatunganyijwe. Mu gihugu gihura n'inzara, abaturage bagombaga kubona ubutaka bushobora guhinga, ntibagire ibibazo byo kuhira, ntibagire ibibazo by'uruba. Ahantu 43% mu hantu hagombaga kuba umusaruro utubutse kurusha ahandi hose, kurusha igasozi, hakaba hadatunganije kandi hatanahingwa. Aho ngaho urumva ko ari ikibazo cyagombaga guhagurukirwa kugira ngo gikemurwe hashorwemo ingufu nyazo. Noneho na biriya rero byo gukomeza guhuza ubutaka, mbona ari gahunda yagombye gukomeza, abaturage bakabagira inama bagahinga ikintu gishobora kubyazwa inyungu kurusha ibindi, ariko bitahuje no kugira udupande bagenda basigarana bashyiramo ibiryo bibatungira abana bikabatungira imiryango, nubwo baba bakoze na cya gihingwa ku ruhande kibahesha amafaranga atubutse. Ikindi kintu cyagombaga kugaragara ahangaha rwose mu bintu byazatuma inzara igabanuka, ni uko mu cyaro abadafite ubutaka bamwe bakakisha akazi, bagahabwa akazi mu kubaka nk'amashuri cyangwa gukorera entreprise zigenda zishinzwe gukora nk'imihanda cyangwa kugira ibindi bintu. Ariko iyo babije abaturage barakubwira bati twarakoze bimaze kuzura turamburwa. Iyo abantu bagukoreye ugafata amafaranga ya leta aho kugira ngo bahembe ukabambura, ubona bazatungwa n'iki? Urumva nawe yaba yaratiwe guhinga agahinga igihe gito kuko ubutaka ari buto, indi minsi akayimara akorera umuntu umwambura igihe yagombaga kubona ifaranga ryunganira ibyo yasaruye kugira ngo ashobore kurihahisha no kwikenuza. Iyo politike yo kudashyira igitsure no kudahana bambura abaturage kandi babakoreye, iyo nayo iteza inzara mu cyaro. Aho ngaho rero hari iyo politiki yo guhinga ikintu abaturage batekererejwe bakagihinga ku ngufu, bakagihinga cyonyine badafite ibindi bishobora kubunganira igihe byarumbye. Ibyo ngibyo ni ibintu bituma inzara twahereyeho tuvuga idacika.
ibyo bintu byo guhuza ubutaka no mu bishanga byarakozwe, ariko nabo ugasanga buri gihe ari inyungu z'abantu bagira ngo bazabone ukuntu babyaza inyungu umusaruro w'abaturage mbere yo kwita ku baturage ubwabo. aho ngaho rero ni imiyoborere, ntabwo ari ikibazo cya tekinike, ni ikibazo cya politike. Bwana Celestin Kabanda, aho wenda wari unabikomojeho uvuga uti urebye ni inyungu zishobora kuba zitaza mu za rusange, ari abantu birebera ibijyanye n'umufuka wabo gusa, ariko aho ntihashobora no kuba hararebwe cyangwa haritawe cyane cyane aho kwita ku biribwa byakabaye bituma n'abantu babasha kwibeshaho mbere na mbere y'uko banatekereza wenda inyungu z'ibihingwa nakwita ngengabukungu. Si uko hatabanje kureba inyungu z'umuturage mbere y'uko harebwa inyungu zizana amafaranga, ahanini biza muri ibyo ngibyo by'ibihingwa ngengabukungu, kuko hari nk'aho bagiye bahinga nk'indabyo, ukibaza niba arizo zihutirwa. Yego nazo abantu bazihinga kuko amafaranga agomba kwinjira, ariko nubwo guhinga ibintu bitanga amafaranga menshi ntabwo bwabyo ari bibi, kuko kugira ngo abaturage bashobore kugira icyo twita sécurité alimentaire n'igihugu, hari ibintu bitatu bigomba kwitabwaho. Ikintu cya mbere ni uko mu gihugu ibiryo biboneka, icyo twita disponibilité. Ikindi cya kabiri, ibyo batashoboye kweza bigashobora kuba byahwaho bakabihaha bivuye hanze cyangwa mu tundi turere, approvisionnement. Mu Rwanda hari imihanda ku buryo approvisionnement yagombye gushoboka, uturere tugahahirana igihe ibintu byeze ari byinshi mu gihugu. Ariko hari igice cya gatatu ubona giteye imbogamizi, icyo twakwita l'accessibilité. Ugomba kureba aho undi wahinze agahinga igihingwa kimwe, niba mu tundi turere bahinze ibindi binyuranye n'ibyo yahinze, igihe azakenera kujya ku isoko azaba yabonye amafaranga ahagije yakuye mu musaruro we, utuma ajya kugura ibyeza ahandi cyangwa byatumijwe mu mahanga. Iyo dimension ya accessibilité rero ni ikibazo kijyanye n'iyi gahunda ya intensification agricole bazanye, kuko amafaranga agera ku muturage ntahagije ku buryo atuma ashobora kujya mu masoko guhaha ibyavuye ahandi cyangwa ibyatumijwe hanze. Biriya bintu byo kuvuga ngo bahinge indabo, bahinze indabo bagamije ko amafaranga menshi azikomotse agera ku muturage ku buryo umuturage ashobora guhaha ibiribwa akabibona, kuri njye nta kibazo mbona. Ikibazo ni uko bavuga bati muhinge indabo bagamije inyungu z'aba muntu bagiye kubahingisha indabo, bo bakabona n'icyo n'iki zidashobora gutuma bahaha n'ibiribwa. Urumva ko icyo ni ikibazo cya politiki, ni ikibazo cy'ubuyobozi cyo gushyira inyungu z'abantu ku giti cyabo hejuru y'inyungu rusange z'abaturage. Urakoze cyane Emmanuel Senga, hari icyo yaragiye. Urakoze Bwana Jean Claude. Mu by'ukuri nagira ngo ni ikibazo nari mfite, nagira ngo abijyanire hamwe na Gaspard Kana yagiye icyo abivugaho, ikibazo cyerekeye gusorera ubutaka. Twumva ko mu Rwanda ubu ngubu abaturage bahangayikishwa, bajya bavuga ko basorera ubutaka, bakavuga ati ubaranci imisoro igera ku 100,000 tugiye mu mufuka wanjye sinatunga 100,000. Icyo kibazo cyo gusorera ubutaka cyaje gute, gikomoka hehe? Ubutaka bwahindutse ikintu nk'uko umuntu agira iduka agatanga umusoro, nk'uko umuntu agira inka ukayisorera, ubutaka bwaje kuba bwaretse kuba ingarigari y'umuturage buhinduka ikintu cya leta imukodesha gute? Bwana Celestin, niba hari icyo mubizi. Niba aramutse abaye yagize akabazo Bwana Gaspard Stella, waba ugira icyo ubivugaho, kuko uri mu bantu rwose bakurikiranira hafi ibi bibazo. Iki cyiciro twabibonye ko wakibayemo, hanyuma Celestin Kabanda akaza kuba yongeye kubona. Nibyo, iki kibazo mumbaza cyo gusorera ubutaka nanjye ni ikintu kimwe cyantangaza ariko kitanantangaza, ariko mbere yuko ngisubiza munyemerere kugira ngo ibintu byumvikane neza, hari ikintu Celestin avuze nshaka gushimangiraho, ni ikintu cyitwa koperative n'inyungu z'umuturage. Uruganda guhinga ubundi umuturage, narimaze kubikomozaho mu kanya gato, umuturage ubikora agomba kubikora ari ikintu kizamutunga, ari ikintu kimutunga. Yabikora mu buryo bwo guhuza imirima nk'uko n'igihingwa kimwe
yabikora ku buryo bwari busanzwe n'ubundi umuturage buri gihe niwe muntu ukora kontabilite cyane. Iriya kontabilite dukora n'umuturage akora kontabilite we akavuga ati mu buryo bwe akavuga ati jyewe ibintu mpinga bizantungira umuryango kuva iki gihe kugeza ikindi gihe nzaba nejeje ibi n'ibi n'ibi. Iyo uhinze ikintu rero waba wakigiriwemo n'inama cyane cyane wanakigiriwemo n'inama ko aricyo cyiza, hanyuma ntubashe kuba wahinga ibyo wabonamo amafaranga yo kugura ibyo utahinze, ibyo rwose biba byumvikana ko vulgarisation iba yapfuye. Ubutaha n'ubibwira umuturage azabikora kubera yuko ubimutegetse kubera ingaruka byamugiraho atabikoze, ariko ntazabikora neza nk'igihe yakabikoze abifitemo inyungu koko isanzwe. Ahangaha rero koperative ubwazo nanabivugeho kuko ni ikintu nabonye nakurikiye, ni ikintu cyagiye cyihutishwa cyane. Cyihutishijwe mu buryo ki? Kugira ngo umuturage ajye muri koperative agomba mbere na mbere kumva iyo koperative ni iki, ayifiteho ingufu zihe, izamugeza kuki. Ntanga urugero, byakabaye byiza ko koperative mbere y'uko umuturage ahinga iba yamaze kuganira n'abashinzwe izo koperative, ni ukuvuga n'izo nganda niba ikorana n'inganda, bakavugana ku kibazo cy'uburyo bazakora ibiciro, cy'uburyo bazashaka imbuto, cy'uburyo bazashaka inyongeramusaruro, cy'uburyo abaturage bazunguka, cyane cyane uburyo abaturage bazunguka. Icyo koperative ikanakiganiriza abaturage bakagifataho umwanzuro nk'abaturage. Igihe urwo ruhare rw'abaturage rutagaragaye ku makoperative, ntirugaragare mu kwemeranwaho ibiciro mu nganda, icyo gihe rwose ntabwo uba uhengera abaturage kugira ngo biyeje. Ntanga urugero rukomeye cyane n'uruganda mwumva rwitwa Minimex. Minimex ni uruganda rwaje rukora ibigori, rutunganya ibigori, rufite kapasite ya toni 300, ngira ngo batubwiraga rimwe na rimwe ku munsi, ubundi bakatubwira izirenzeho. Ariko Minimex yamaze hafi imyaka 3, 4, 5 itari yashobora kubona ibigori mu Rwanda, kandi ibigori bihingwa mu Rwanda. Kubera iki? Kubera ko Minimex yagiye gushyirwaho ari uko abashinzwe Minimex barahagurutse bajya mu mirima y'abaturage, cyane cyane aho ngaho nababwiye twakoreraga, bereka amabanki, uze kunyemerera tuze gusubira ku mabanki, kuvuga ku mabanki, bereka amabanki ko hari kapasite yo kubona ibigori kugira ngo ukore izo nganda. Ariko byagezaho kubera ko nta bwumvikane n'abo baturage ntibashoboye guhingira iyo Minimex, kugeraho haza kubamo n'izo ngufu zindi zibwira abaturage ngo nimuhinge muhingira Minimex. Ngaruke rero noneho ubwo nashaka kumvikanisha uruhare rw'abaturage n'inyungu zabo bigomba kugaragara kugira ngo ubuhinzi bufite durability bushobora no gutinda, kuko gushyiraho uruganda ukabwira abantu ngo bakore ikintu rimwe, ubutaha ntibagikora neza kuko nta nyungu zabo babonye. Noneho tujye kuri iki kibazo warubajije uti gusoresha ubutaka. Twese ahangaha tuba tuzi neza ko ubutaka burasoreshwa, ariko busoreshwa kuko bwagize inyungu. Ntabwo umunyarwanda yari yageza ku rugero rwo kubona inyungu niba afite nzaramba imwugarije, niba ubwe atashobora kugura ibyo atahinze, niba adashobora gutunga umuryango we, ntabwo ushobora kuza wowe leta uzi neza uko uwo muturage ameze umubwire ngo dushyizeho gahunda yihutirwa yo gusoresha umurima wawe. Tuzi neza yuko mu Rwanda statistique zigaragaza yuko umuturage muri moyenne ahinga igice cya hectare. Ese icyo gice cya hectare biragaragara ko koko gishobora gutunga umuntu hanyuma kikanasora. Ibyo ngibyo nkeka ko ubikora iyo bigiye muri programme nk'iyo ngiyo, nibaza ku nzego nyinshi cyane, nkibaza ku nteko, nkibaza ku bameya batorwa n'abaturage, nkibaza ku bandi bose bashinzwe imibereho y'abaturage, uburyo cyumva ko icyo kintu gishoboka. Kuko gushoboka byo ntibishoboka, ntabwo igice cya hectare gishobora gutunga umuturage ariko kazakora gusa hanyuma ngo bigire na ntuzo. Ndibuze kugira mu kanya gato nimbona umwanya ndavuga n'icyo kintu cyo kugira ngo umuturage cya gice atakoze, kuko guhinga igice cya hectare ntibishobora kumara umwaka wose,
cyangwa bimara igihembwe cy'ihinga agomba kuba koko yateganyirijwe indi mirimo yakora yamwunganira nk'uko mugenzi wanjye yarabivuze. Murakoze. urakoze cyane Gaspari Gatera. Celestin Kabanda wabagarutse ku murongo. Sinzi niba ikibazo Emmanuel Senga yarabajije wacyumvise wakunganira ibyo Gaspari Gatera. Ikibazo cy'ubukode ku butaka naracyumvise, ariko njye nkeka ko ari abantu baba barasinye amasezerano y'ubutaka bakodesha na leta, kuko kubwira umuturage ufite igice cya hegitare ahinga ntasarure n'ibishobora kumuhaza cyangwa kumutungira abana kugeza n'ubwo bavuga bati inzara yateye n'inzaramba, noneho ngo ahinge ikirasore atashoboye no gusarura ibimutunga, ni ukumwigirizaho nkana. Ku basinyanye rero amasezerano na leta yo gukodesha nk'ubutaka nk'abo leta ihaye nk'ibishanga bagakodesha kugira ngo babyaze imisaruro bajyana mu nganda cyangwa bakuramo inyungu zabo bwite, abo barasora bakanasora bakurikije amasezerano basinyanye na leta, ku buryo batinze kwishyura bagenda babongeraho 8% buri kwezi iyo batishyuye. Ibyo bigateza nyine ikibazo ku bantu basinye amasezerano ntibayakurikize. Ariko bo basozenge kuri njye numva nta kibazo, kuko aba yafashe ubutaka n'ubundi bwambu abaturage babuhingaga agashaka kubyaza inyungu y'ubwite ku giti cye, iyo nyungu akuyemo kuyisorera nta gitangaza kirimo, yagombaga no gusora igihe kitararenga. Noneho ya misoro yagenda leta ikazayishora mu bikorwa byagirira abaturage muri rusange akamaro. Ariko niba noneho basoresha ubutaka gakondo umuturage yarazwe n'ababyeyi atanakuyemo n'inyungu, aho ngaho ni ikintu ngomba kuzakurikirana nkumva, kuko basinze n'ibyo ngibyo byari byatangira gukorwa, kuko nta muntu wari wambwira ati aho ntuye munsi y'urugo bambwiye umusoro w'isambu y'umunani data yari yampaye none nabuze amafaranga yo gutanga. Ntabwo nari nabyumva, aho ngaho nta komantire nakora. Ariko ku bukode, abafite ubukode ku butaka bahawe na leta bwa leta bakabubakodesha, iyo bukuye mu butaka bwite bwa leta, abo ngabo gutanga imisoro numva ari ngombwa, nta kibazo cyakagombye kuvamo, kuko babukodesha bagamije kubyaza inyungu. Murakoze cyane mwembi. Emmanuel Senga, mbere y'uko nganisha ku kibazo gisoza rwose ari nacyo barangirizaho abatumirwa bacu, njyewe ndiwe mu kanya mbabaza ku bijyanye n'uko abategetsi b'u Rwanda bafite intego bamenyekanishije y'uko mu gihe muri iki gihe ngo abasaga 75 cyangwa barengaho bashobora kuba babarirwa muri iki gikorwa cy'ubuhinzi, ngo bafite intego y'uko mu myaka ya vuba itarenga 3 bazaba ngo bageze munsi y'10%. Hari ababibona nk'indoto, hari n'ababibona nko kwigerezaho. Icyo ngicyo turagisorezaho mutanga n'inama kugira ngo n'uwo mugambi mwiza, kuko ubundi intego yo ni nziza, ikibazo ni ukuyishyira mu bikorwa kandi koko bikagira ingaruka nziza ntibigire abo bihutaza, cyane cyane ko mu bihugu byateye imbere tuzi yuko bihaza mu biribwa, ariko ugasanga iki gikorwa cy'ubuhinzi gikorwa na 5% kandi bakaba basarura bakweza iby'igihugu gikeneye bakanasagurira n'amahanga. Mbere y'uko tuhagera, Emmanuel, ubaye hari ikibazo wumva tutakojejeho urutoki ukibaze, noneho tuze gusoreza kuri icyo ngicyo navugaga, kuko kiza gutuma batanga inama mu gusoza. Inama bari gutanga ari ngufi, ariko urakoze Bwana Jean Claude. Ikibazo yenda tutakomojeho kandi numva gifite ishingiro ni gushaka kuzana amabanki mu buhinzi. Ndumva na Gatera yari yavuze ko ashobora kukivugaho, kuko ikibazo gihari ni uko wumva babwira abaturage ko bishyuwe mu buhinzi, mbese bakagira ukuntu bagaragaza ko bakora ubuhinzi bubyara inyungu y'amafaranga na banki zabaguriza, kandi tukaba tubona ko abaturage ahubwo bafite ikibazo cyo kwihaza noneho no mu biribwa. Umuntu akibaza ibyo bintu uko ari bibiri wabigendanyisha ute? Bishoboka bite ko amabanki afite abantu bamwe afasha n'abandi atagoboka? Aho niho nashaka yenda abatumire bacu ko bagira ikintu batubwiraho. Twahera kuri Gaspari Gatera, utwumva
ikibazo cy'amabanki twese tuzi ko iyo habayeho ubuhinzi bw'umwuga, ubuhinzi nk'ubu ngubu busaba na investment, ni ukuvuga ko banki zigomba gushyiramo amafaranga, ariko raporo zose tubona, nanjye ubwanjye ibyo niboneye nahagazeho, banki zigira ubwoba, zitinya guha abantu amafaranga bashyira mu buhinzi. Biragaragara ko za raporo zose zigaragaza ko amabanki yihutira ahubwo guha amafaranga abantu bajya mu bucuruzi, abantu bajya mu bwubatsi n'ibindi, ariko ubuhinzi bufite 70% y'abaturage akaba ari bwo butajya banki zidakunda kwitabira kubera risike zirimo. Bivuga ko ubundi izi banki zagombye kuba zinajyana na assurance, bien sûr binagendana n'uburyo ki koko ubuhinzi butegurwa kugira ngo n'izo risike zibe nkeye. Ibi ngibi nabivuze cyane kuko nzi ko kuva mu myaka hafi y'ibihumbi 2003-2004 nta gihe bitavuzwe ko hari hakwiye kuba banki y'ubuhinzi. Ntabwo byumvikana ukuntu haba hari abahinzi bangana gutya baba badafite banki ikora koko ikurikirana iki kibazo cy'abahinzi, cyane cyane ko binagaragara ko icya mbere ifitiye abaturage benshi akamaro, icya kabiri ni n'ikintu gikomeye gifite akamaro ku gihugu, ndetse bikanagera naho na banki populaire yira twari tuzi yitwaga Union de Banque Populaire nayo igeraho ikaba indi banki commerciale. Ibyo ngibyo ubwabyo biteye ikibazo ku muhinzi wari usanzwe yitabaza ako ka banki populaire kari iruhande rwe, nyuma akaba banki y'ubucuruzi nk'izindi zose ahuriramo n'abantu baka amafaranga yo kugira ngo bubake amahoteli, cyangwa se bakora ubucuruzi busanzwe, ariho umuturage yagombye kuba yisanzura, ndetse binaganisha no kuri assurance. Muri make navuga ko banki hagombye kubaho na banki ubwayo ikurikirana iby'ubuhinzi, kuko ni secteur ikomeye mu Rwanda ariko ititabirwa. Murakoze. Bwana Celestin Kabanda, hari ikintu wakivugaho nakivugaho mu munota umwe kugira ngo nuzuze cyangwa se nshimangire ibyo Gatera amaze kuvuga. Banki yita ku bikorwa by'ubuhinzi ni ngombwa. Reba mu bihugu nk'inaha ngaha ibyo bita politique agricole commune, ni mu Burayi n'ibihugu byateye imbere, ariko urebye imfashanyo abahinzi babona kuntu zingana kugira ngo bashobore kweza babe na competitive ku masoko ni nyinshi cyane. Ufata abanyamerika, ni igihugu gikize, navuga cya mbere ku isi, ukareba subvention cyangwa impano leta ishora mu buhinzi kugira ngo ufashe abaturage bayo bahinge, abasigaye mu rwego rw'ubuhinzi, ni nyinshi cyane. Ariko noneho wagira mu bihugu bya Afurika, yenda kubera no gukena, ugasanga ubuhinzi ibyo leta ikora kugira ngo ihunganire babahinzi bashobore gukora investissement cyangwa bashobore gusarura ni bike cyane, yenda bishingiye no ku bukene bw'ibyo bihugu. Ariko kubera ko ubuhinzi aribwo butunze abantu benshi kandi ari secteur pivot yatuma n'amajyambere agerwaho, hagombye gukorwa byinshi kugira ngo ya mabanki naguriza abaturage, leta inyuma ifate kimwe mu gipande cy'inguzanyo, umuturage nawe afata ikindi, noneho leta imworohereze niba yarabonye igihingwa yabyaza inyungu ku buryo atahomba, imworohereze kubona yanguzanya ishuri mu bintu bimuzanira umusaruro, ibyo akuyemo byose atabikoresheje mu kwishyura wa mwenda. Uruhare rumwe rukaba urwa leta mu guteza imbere no mu gushyigikira iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi, kuko ni nka fondasiyo y'andi majyambere. Ibyo bintu rero bya banki ntibyitaweho cyane, usanga amafaranga ashorwa mu bindi bikorwa nk'ubucuruzi mu mazu n'ibindi, nabyo si bibi, ariko n'ibigo yaba byakorwaga muri izo secteur zitari iz'ubuhinzi, noneho inyungu zivuyemo zasoreshwa, amafaranga avuye muri iyo misoro agashorwa mu gushyigikira abahinzi kugira ngo babone inyungu bonifiye, babone inyungu badatangira, babone inguzanyo badatangira inyungu nyinshi zitabavuna ngo zibabuze gukura umusaruro bagumana mu mufuka utubutse wabo mu bikorwa bashoyemo ya mafaranga. Aho ngaho bya banki rwose nibyo nta buhinzi buzatera imbere banki zidatanze amafaranga mu buhinzi, kugira ngo zitinyuke kuyatanga n'uko leta ubwayo iby'inyuma y'abahinzi ikajya ibafasha gufata igipande kimwe cy'uburemere mu kwishyura yazanguzanya, kigafatwa na leta ikagishoramo amafaranga kuri muri za fagitire zindi zashoyemo amafaranga.
nicyo nagira ngo nkivugeho. murakoze cyane rero, ariko ndagira ngo noneho musoze mugira icyo muvuga ku cyo mutekereza ku ntego navugaga mu kanya abategetsi b'u Rwanda bafite yo kugabanya umubare w'abakora ubuhinzi mu Rwanda. Bivugwa ko muri iki gihe bashobora kuba barenga 75, bakaba bashaka kubageza munsi y'10% kandi mu gihe kitarenze imyaka 3. Murumva bishoboka? Ese murumva mwagira iyihe nama, mwatanga iyihe nama ko iki cyiciro cy'ubuhinzi ni ibintu mwabayemo, mwize, musobanukiwe neza, ariko ndagira ngo rwose niba bishoboka buri wese afata ijambo, muhine buri wese iminota 2 turaba tubashimiye rwose. Reka mpere rero kuri murakoze. Gaspard Gatera. Ikibazo cyo kuba abahinzi nabisomye no muri raporo aho bavuga ko bakwifuje ko abahinzi basigara ari 50%, ariko rero niba bageraho bakaba ndetse na 5% ubwabyo byaba ari icyifuzo cyiza, burya kwifuza neza no guprojecta neza nabyo nibyo, ariko uburyo bizakorwa n'uburyo bizagerwaho byaba ari igitangaza, bizadushimisha twese, ariko simbibona cyane kubera niba tukiri muri Nzaramba simbona ko ari ejo bundi noneho tuzaba twavuye aho tugakora igitangaza hanyuma tukagera aho ngaho. Gusa byaba ari byiza kuko n'ubundi iyo urebye imibare y'Abanyarwanda hari tuhereye muri 60 bavuga yuko mu 1960 bavuga ko Abanyarwanda bari hafi 2.2 miliyoni byagera muri 72 bikaba miliyoni 4.8 byagera ku muri 2004 bikagera kuri 8.8 uyu munsi tukaba turi muri 12 miliyoni. Birumvikana ko ubwo buryo ubwonyine butegeka igihugu cy'u Rwanda kugira ngo abahinzi babe bake, kuko ubuso bwo ntibwiyongera, abaturage bariyongera, ariko bitavuze ko Abanyarwanda ari bo benshi cyane ku isi, kuko 12 miliyoni kuri miliyari hafi 6 cyangwa zirenga, ntacyo Abanyarwanda twaba tuvuga ngo ni twebwe benshi, ahubwo se tugana kuri izo n'iki cyagakozwe. Icyagombye gukorwa koko ni ukugira ngo n'ubuhinzi nk'uko twatangiye tubuvuga bukorwe ku buryo umusaruro wiyongera, ibikenewe byose byaba amafaranga, byaba cyane cyane gushyiraho umuturage kugira ngo agire uruhare ndetse anafashe kugira ngo ubwo buhinzi bwiyongere, no gukereya gushaka ihandi abaturage babona imirimo. Birababaje ko uyu munsi aribwo twavugaga hari projet 3 ngewe nziza zagiye zishyirwa imbere, harimo kiriya kibuga cy'indege nishimira ko uyu munsi bavuga ko gishobora noneho kubakwa kikihuta, hari ibintu bya gari ya moshi twavuga ngo ibyo bintu bizatanga akandi kazi, bitange na za ouverture, hari ibintu bya gaz metane, hari projet nyinshi zagaragaza free zone, iyi projet ya free zone byose byaganaga ahantu abaturage bazageraho bakajya mu zindi secteur ntibagume mu buhinzi. Kuba byose bitarajya hamwe rero biragaragara ko ni imbogamizi ahubwo zagombye kwitabwaho mu gihe n'ubuhinzi bukorwa neza. Rero ku bwanjye nibaza ko ikibazo cyo kugabanya abaturage mu buhinzi nicyo, ariko baragabanwa bajya hehe. Nongera akantu gatoya, kuva mu myaka ya kera twese tuzi neza yuko politike y'u Rwanda yahoraga arishakisha n'ahandi Abanyarwanda bahinga. Icyo kintu ni ikintu ngira ngo abantu bumve neza, ahandi abantu bahinga mu Rwanda ni rutoya par rapport y'abaturage barwo kandi bahora biyongera. Tuzi twese ukuntu abantu bavaga mu Ruhengeri ku Gisenyi bakajya muri Kongo bakahinga bagasahahira u Rwanda. Twese tuzi neza ukuntu i Bugande abantu bajyagayo buri gihe bagahinga bakaza mu Rwanda. Kuba hagombye kuba imyumvikane myiza n'ibihugu duturanye ndetse n'ibindi, aho umunyarwanda agiye hose akahahira ataha mu Rwanda, akahahira ari umunyarwanda, akahahira yishimiye kuba umunyarwanda ukorera ahandi, ndetse n'igihugu kikabimufashamo nk'ibindi bihugu byohereza abaturage babyo guhaha, ariko bagakomeza kugira
uruhare mu iterambere ry'ibihugu byabo. Icyo ni ikintu igihugu cyagombye gushyira nacyo mu bintu byihutirwa, kuko ni kimwe mu bintu bikomeye cyane bishobora gufasha abanyarwanda kuzabaho igihe kimwe. Urakoze cyane Celestin Kabanda. Mu gusoza, wowe iriya ntego uyivugaho iki? Irashoboka? Watanga iyihe nama muri make rwose? Iriya ntego njyewe mbona ari nziza, kuko abantu bakora ubuhinzi bagombaga kugenda bagabanuka, hagasigaramo abakora ubuhinzi bw'umwuga bashobora kubona amafaranga ahagije yo gushora mu bikorwa by'ubuhinzi, bikabazanira umusaruro utubutse, bagatunga abandi bene igihugu, abandi banyarwanda badatunzwe no guhinga. Intego rero iri muri viziyo 2020 yasubiwemo mu mwaka w'2012 ni uko bagabanuka bakagera kuri 50%. Niba nyuma baraje kuvuga ko ari 8, ndakeka ko byaba ari nk'inzozi, ariko umugani wa Mitterrand irifo bizeho washaka objectif yenda ntuyigereho, aho kugira ngo uhitemo intego mediocre yigereho. Ngenda ndabona 8 bidashoboka, ariko 50% ho mu myaka 3-5 urebye naho bageze, kuko byo mu mwaka w'2000 bari 90%, mu 2012 ari 70%, kuri intego yo kubagabanya bakazagera kuri 50%, batunzwe no guhinga, abandi bagiye gukora indi mirimo. Ndumva atari bibi, byanashoboka bakajya no munsi. Gusa ikibazo kiri nuko Gatera amaze kubivuga, abo bantu batagitunzwe no guhinga batungwa n'iki? Ni ukureba niba gahunda zo guhanga imirimo hirya no hino mu cyaro, ari imirimo yo mu nganda, ari imirimo yo mu bucuruzi, imirimo yindi abantu bakora aho kugira ngo bahinge kuko n'ubutaka ari buto. Iyo mirimo niba koko umuvuduko wayo ukugenda yiyongera guhagije ku buryo bizatuma babandi bagenda bareka gutungwa n'ubuhinzi, babona ibyo bakora bibatunga. Ubu ngubu iyo urebye n'imibare usanga ku bantu bafite ingufu zo gukora bari mu Rwanda, ubuhinzi bugifitemo abantu barenga nka 50% bakora bahembwa, ariko bakoze imirimo yo guhinga. Abakora mu zindi segiteri no gucukura amabuye, mu bwubatsi, mu gutwara abantu n'ibindi, ugasanga baracyari bakeya nabo, baracyari bake cyane. Abo ngabo bagombaga kwiyongera, investissement zigakorwa mu ngo zatangiye zigakomeza, ku buryo haboneka ibikorwa bindi bitari iby'ubuhinzi byashingira ku buhinzi nko mu gutunganya umusaruro, cyangwa ku bucuruzi, cyangwa ku zindi nganda. Noneho abantu bakava mu buhinzi bagenda babona imirimo. Ikindi gitekerezo cyiza Gatera yavuze ni kiriya kijyanye na politiki y'igihugu. Mu bihugu bituranyi nka Tanzania, nka Kongo, Ubugande bafite ubutaka, hagombye kuboneka politiki hamwe ituma abanyarwanda bashobora kwisanzura bagakorera imirimo yabo hanze y'igihugu, bitabujije kujya basubira mu Rwanda no kujyanaho n'umusaruro babonye. Ibyo ngibyo rero ni politiki y'igihugu. Uribuka ko na kera byari byaratangiye mu rwego rwa CPGR, ku buryo abantu bari biteguye kuzabona nk'ubutaka baturamo cyangwa bakoreramo muri za Kongo. Iyo gahunda rero mu rwego rw'akarere yo gutuma abanyarwanda bisanzura, abadashoboye kubona imirimo mu Rwanda bakayibona ahandi, yaba ari ishingiye ku buhinzi cyangwa ishingiye ku bindi bikorwa, iyo ngiyo yazaza yunganira iyo gahunda ya reconversion izatuma abari mu buhinzi bagenda umubare wabo ugabanuka kubera ko babonye ibindi byo gukora. Ahangaha rero kugira ngo nsoze, nagira ngo ngaruke ku kintu twigeze kuvuga dutangira, ikintu cyo kureka abanyarwanda n'abahinzi ku bw'umwihariko bagatekereza, kandi ibyo batekereje babona byabagirira akamaro, ntihagire ababakoma mu nkokora ngo bababuze kubikora babahatira gukora ibyo bagamije gukuramo inyungu. Kuko burya kwicara umuntu agatekereza ko abahinzi batazi ubwenge cyangwa batabara bagomba guhora batekerezwa nk'abana, ni ryo kosa rya mbere. Nta gihugu gishobora gutera imbere abaturage badafite ubwisanzure mu gutekereza no mu gukora ibyo babona ubwabo bibafitiye akamaro. Leta ikaza ibunganira n'abagira n'inama, aho kugira ngo ize iba hatira gukora iyo yishakiye cyangwa
ibyo abashoramari batekereje ubwabo. Aho ngaho nagira ngo mbariho nsozereza, murakoze. Ni twebwe two kugushimira Bwana Celestin Kabanda, uri impuguke mu by'ubuhinzi, ubukungu, amajyambere y'icyaro, akaba ari nayo mpamvu twe twagutumiye mu kiganiro nk'iki ngiki, aho twarebaga uko ubuhinzi mu Rwanda bwifashe muri iki gihe, inzitizi ziburimo n'ingaruka zifite ku mibereho y'Abanyarwanda ndetse n'ubukungu. Twaganiraga uri mu gihugu cy'Ubufaransa, twari kumwe kandi na Bwana Gaspard Gatera, nawe rwose ni impuguke ku bijyanye n'iby'ubuhinzi kuko yabikozemo ku buryo bugaragara nk'uko twabibonye. Twaganiraga ari mu gihugu cy'Ububiligi. Mwembi rero turabashimiye rwose ko mwaje kudusangiza kuri ubwo bumenyi mufite, kandi turabashimira n'inama mutanze muri iki kiganiro. Nafatanyijemo na mugenzi wanjye Emmanuel Senga, nshimira cyane. Akaba rero ahangaha dusoreje, ariko ingingo nk'iyi n'uburemere bwayo bikaba bidusaba yuko rwose tuzayigarukaho mu minsi iri imbere. Turabashimira abakuriye iki kiganiro, tunabashimira n'ibitekerezo namwe mushobora kuzagitangaho. Mwese turabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza, naho ubutaha.